iyo urebye hari ukuntu babicurika bakabi nagiye mu rusengero ahantu usanga umuntu yazanye imyeyo imyeyo idukubuza aravuga ati bakristo nazanye imyeyo ikubura amadeni ikubura inyatsi ikubura karande ikuraho imivumo hanyuma umweyo ni 50,000 ko bayiguze bakajya kuzana indi no nkari ukuntu babicurika bikaba byarira inyungu ariko mu by'ukuri atari byo byari umugambi w'Imana hagati yo gukizwa no kuba uw'Imana yaremye kumenya isho waremewe no kugikora haba harimo inzira yo guhinduka ku ngeso ugenda utandukana n'ibintu byinshi bitandukanye kugeza igihe uzamenya ngo ndinde muri Kristo Yesu nubundi itorero riri mu mubabaro kandi sinzi niba ntaba mbivanze ariko nasobanukiwe impamvu Yesu azatwara itorero ameze nk'ugibye biravuga ngo nk'uko umujura aza mu gihe kitazwi akiba niko n'umwana w'umuntu azazamo Yesu ntazagaruka ku isi azaza nk'umujura y'ibitorero azagiba byagenze bite isi izaba irimo kurikwensa kuri byigiramwe ahantu ku buryo benda nk'ukuri fata azahita agiba ritware hanyuma kuba baruhutse umubabaro w'isi kandi mwibuke ko asengera bigishwa yavuze ngo mwisi muri n'umubabaro ahubwo muhumure nge nanesheje isi azaducungura tugeze ahantu mbese azadutwara tubikeneye twakiriye idini twabaye abayoboke b'amatorero n'amadini ariko ntitwahinduka neza kuba abana b'Imana ibyo rero bigenda bibyara ibibazo byo kutisobanukirwa ndinde naremewe iki impano yanjye ni iyihe umuhamagaro wanjye ni uwuhe niyo nkwiye kubikorera ibyo bituma kuba umuntu abaho muri confusion adakora icyo yakagombye kubakora turakwakiriye pasiteri Imana iguhe umugisha wenda hariho abantu batakuzi ngewe nzi kuri pasiteri nayo mpamvu mbivuze ariko hari abantu bashobora kuba bakubonye cyangwa se bagiye kumva bwa mbere mwaboneraho mukatwibwira bya mbere wabivuze ibindi nitwa Ndezire Habyarimana ndi umukristo ndi umupapa mfite umudamu n'abana babiri nkunda Yesu murakoze cyane ikaze twakiriye rero n'undi muntu turi kumwe tugiye gufatanya nawe reka atwibwire murakoze cyane nitwa Dominique nige tugiye gufatanya na mama Janvier nubwo atabibwiye ariko n'umubyeyi tugiye gufatanya kuyobora iki kiganiro hanyuma pastor tugwaye ikaze ariko kandi reka tubanze twibutse abantu ko iki ari igice cya kabiri twari twarabasezeranije gikurikira igice cyabanje twagiye tuvuga ku ngingo zitandukanye ariko zose zigenda zishamikira ku ntego imivuga ngo ese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mwisi ngira ngo mwafashijwe n'ibice byose byari bishamikiye kuri yo sanga amatsiko pastor tuguhe ikaze hanyuma uyu munsi ngira ngo mu kiganiro cy'ubushize twari twasana bateye amatsiko abantu icyo tuzavugaho ngira ngo wakongeroka twibutse noneho uyu munsi ni kiye gice Imana yashyize ku mutima wawe tujye gusangiza isi dukurikiye mu buryo bwo gufatanya kwa mazuru murakoze cyane uyu munsi tugiye kuganira ku rugendo rw'Abisirayeli turabihuza no gucungurwa kwitorero hanyuma turaza kureba inshingano biduha twebwe abo muri iki gihe uru rugendo rw'Abisirayeli turuzi muri Bibiliya turuzi uko byagenze ariko mbere yawe hari ikibazo ubundi ntazareka guhora nkubaza buri gihe kubera ko izi nsanganyamatsiko zirahura pastor ngira twibutse mission Yesu yadusigiye ni iyihe murakoze Bibiliya igizwe n'amagambo abiri makuru igizwe n'itegeko rikuru n'inshingano nkuru itegeko rikuru no gukunda Imana n'umutima wose n'ubwenge n'imbaraga no gukunda mugenzi wawe inshingano nkuru no kujyana ubutumwa bwiza mbese birasa nkaho ari gukwiza urwo rukundo mu bantu batararumenya kugira ngo ubwami bw'Imana buze hanyuma rero ababisirayeli turabumva twumva ngo urugendo ngo rw'Abisirayeli twumva ngo abisirayeli iyo uvuze abisirayeli rwumva ko ari benshi atari umwe nibande abisirayeli nibande duheraho ngawe murakoze cyane ku kibazo cyiza iyo tuvuze abisirayeli ntabwo twabavuga tutavuze sekuruza wabo cyangwa se uwo bakomotseho yitwa Aburahamu yari atuye muri Uri y'Abakarudaya ni hafi ya Irani na Iraq hanyuma Imana imuhamagarira kujya mu gihugu izamwereka intego yari imwe gusa kumugira sekuruza w'amahanga ibi birasa nkaho bituganisha kumenya ko umuhamagaro w'itorero ni ukubwiriza amahanga turi umuco w'isi turi umunyu w'isi turi umudugudu
utabasha gutwikirwa turi umucuvira amahanga turi itabaza ari ku gitereko cyaje rero Imana yahamagaye Aburahamu imuhamagara itamubwiye aho imujyanye iyo duhamagagwa wowe uba wumva ari ugukizwa gusa ubabajwe n'ibyaha ufite umutima ugucira urubanza ukumva urashaka kwakira Yesu mwami n'umukiza wakuruhura ibyaha ariko muri wowe Imana izabyazamo amahanga bizarangira nawe hari abagukomotseho bazakizwa bagahindukirira Imana ni n'urugendo munakora ariko bikarangira Imana iguhuje n'ico yakuremeye hanyuma ugakora ico uhamagarirwa mu isi mu gihe cyawe Imana rero hamagaye Aburahamu imukura muri buri y'abakarudayi birebye ku rugendo ku ikarita abafite bibiliya bazarebe kuri page ya nyuma ku rugendo rw'abisira no ku Imana ihamagara Aburahamu bazabona yabanje kunyura kuzenguruka ca muri Turukiya arangije aramanuka gera ku mupaka wa Isirayeli hose byagiye bimugora byagiye bimugora gute ya Imana imuhagurutsa yahagurukanye n'ikivunge kitumvisijwe yari kumwe na Loti kandi kwa Aburahamu habaga abantu benshi habaga nawe utekereza ko habaga abantu barenze 1,500 bose barara bariye Pastor wenda tugende buhoro abo bantu 1,500 bakoraga iki kwa Aburahamu reka nze nguhe urugero rumwe igihe Loti yari yafashwe Aburahamu ajya kugwana na basi abana 1,500 timbo turabashyira nk'ahantu mu kibuga tukaje tubona uko ari benshi mu rugo rumwe noneho bari baje impamvu yo kuhaba yari iyi urakoze reka ntanga urugero rumwe igihe Aburahamu yajyaga kugwana n'abantu batwaye Loti bamufashe bunyage yagiye mu bunyage yatwaye abagabo 370 batorejwe mu rugo rwe udashizemo abagore n'abana kandi kera giye barabyara seriezuma na mikino barabyaraga niho bahera bavuga ko bashobora kuba bari hafi 1,500 babagiwe yarafite inka yarafite imikumbi birumvikana rero ko Imana ihamagara Aburahamu niwe yumvise ijwi wenyine ariko ubanza nk'uragira inka yamubwiye ati boss uragiye ndagiye na madamu murajyana ati nanjye nzana uwanjye agahita azana n'abana n'umudamu n'abandi bantu batumvisijwe usibye ko yakoze irindi kosa agahagurukana na se na nyina kandi muribuka ko mu kazi bakoraga byari ukubaza ibigirwamana Imana rero ifata igihe cyo kumuzengurutsa kugira ngo babanze se na nyina bapfiriye mu nzira arabashingura kandi kindi nagira ngo mbwire abadukurikiye gikomeye kuva ahaguruka yumvise ijwi kugera ahatandukane na se na nyina na Loti nta jwi yongeye kumva iyo umuntu akijijwe gukizwa no gutsindishirizwa ni ubuntu Imana ikugirira ariko hagati yo gukizwa no kuba uw'Imana yaremye kumenya isho waremewe no kugikora haba harimo inzira yo guhinduka ku ngeso ugenda utandukana n'ibintu byinshi bitandukanye kugeza igihe uzamenya ngo ndinde muri Kristo Yesu niyo mpamvu nifuje ko duhuza urugendo rw'Abisirayeli n'ubuzima bw'ubukristo hanyuma turebe ngo ni ryari umuntu ashobora kugira mu gihugu cy'isezerano akaba uw'Imana yifuza ubwami bw'Imana bukaza uyu munsi rero katubwira abantu ko ibibazo biraba bike cyane bishoboka ahubwo tugiye kumva neza uburyo ibi bintu bibiri bishobora guhuzwa n'ubuzima bwacu tubamo bwa buri munsi hanyuma turaza gusoza buri muntu agira icyo akura mu isomo Janvier ngira ngo niko bimeze ko abantu benshi dusoma bibiliya nk'amateka tugatambuka twumva na amateka yigeze abaho ariko noneho uyu munsi tugiye kumva ngo aya mateka arahurira he n'ubuzima bwanjye bw'uyu munsi hanyuma nibisoza noneho ndareba ngo ese noneho ni iki nkwiriye gukora kugira ngo nuzuze umugambi w'Imana ku buzima bwanjye yego Pastor ayacara ba make buriye murakoze cyane nange ntabwo ari bube menshi kuko uyu munsi ni nsembura amatsiko cyangwa introduction mu tugiye gutangira hariho imishinga ibiri ikomeye muri bibiliya nubaha
numushinga wo gukura bisere muri Egiputa watwaye Imana ni imyaka 430 Imana iwukoraho buri munsi hanyuma umushinga wo gucungura itorero byatwaye Imana hafi imyaka 400 iwukoraho buri munsi hanyuma tuzagerageza kubihuza turebe inshingano bidusigira nk'abakijijwe cyangwa nk'itorero hanyuma reka mvuge akandi kantu ngira ngo sinzi niba ariko tuzasorezaho cyangwa tuzakavugamo hagati kavuga ku igihe bambuka inyanja itukura abantu abantu miliyoni 2,500 ndavuga bisire bavuye muri Egiputa bari miliyoni 2 n'igice bose baririmbye indirimbo imwe batari baturanye hanyuma mwembi murabaririmbye waguha abantu miliyoni 2,500 wabarepetesha harimo abafata vuba n'abafata bitinze ni ukuvuga ngo mu myaka 430 bariho bararepeta buri wese ku giti cye hanyuma indirimbo baririmbye yakoze ku mutima w'Imana yitira yitwara yibika mu ijuru izongera kuririmbwa nihongera kubaho gucungurwa nanone igihe tuzaba twambuye imibiri tuzarimba indirimbo y'umwana w'intama abantu bose bazaba bavuye mu isi abari muri Aziya n'abari muri Amerika n'abari muri Oceania n'abari muri Afrika twese ubu turi kurepeta turi kurepeta buri wese ari iwe buri wese mu byanyuramo hanyuma uwo munsi tuzarimba indirimbo twese tuyihuriyeho y'umwana w'intama ngo hazahita hongerwaho n'iya Mose bava muri Egiputa indirimbo ebyiri zikomeye zizaririmbwa nituva mu isi. Pastor, turi kurepeta dute? Ubu ngo hari umuntu ushobora guhita yibaza ati hari uri kuva mu rugo ajya mu kazi, hari uri kuva kuba ari mu mirimo itandukanye iyo repetition ndanire ni mu rurimi rw'amahanga ariko ni nko kwimenyereza cyangwa se gusubira imenyereza hari. Mama Janvier ni umutoza warabizi cyane ko abyita. Turi kurepeta dute Pastor? Urakoze Abisirayeli birababaje ko mu kurepeta kwabo byari umubabaro kwari ugupfa kwari kujya bigoranye byari imibabaro ariko bahora bataka kugeza ubwo gutaka kwabo kuzamuka kugera ku Mana hano mu isi intwari irataka inyenyiriwe n'ubundi itorero riri mu mubabaro kandi sinzi niba ntaba mbivanze ariko nasobanukiwe impamvu Yesu azatwara itorero ameze nk'ugibye biravuga ngo nk'uko umujura aza mu gihe kitazwi akiba niko n'umwana w'umuntu azazamo Yesu ntazagaruka ku isi azaza nk'umujura y'ibitorero azagiba byagenze bite isi izaba irimo kurikwensa kuri byigiramwe ahantu ku buryo benda nk'ukurifata azahita agiba ritware hanyuma kuba baruhutse umubabaro w'isi kandi mwibuke ko asengera bigishwa yavuze ngo mwisi muri n'umubabaro ahubwo muhumure nge nanesheje isi azaducungura tugeze ahantu mbese azadutwara tubikeneye apana ibi by'abantu birirwa baririmba ibiryo ubuhanuzi ari kujya muri Amerika ari visa n'ibindi n'ibindi itorero rizaba rigeze ahantu sisiteme yari byize benda nko kurifata ahita ritwara bivuze ngo iyo repetition turi gukora ni imibabaro turi kunyuramo yego mu byukuri umugeni wa Kristo w'ukuri ahari ntekereza ko afite imibabaro itandukanye kandi iteye ubwoba bamwe bababajwe mbese banyura mu bigeragezo kuri ubu twebwe bari mu karere k'ibiyaga bigari nta gutotezwa kugaragara ariko nk'umuntu ari muri Somalia ibimvuze arabizi umuntu ari muri Sudani ibyo mvuze arabizi umuntu ari muri Iraq cyangwa Arabia Saudite ibyo mvuze arabizi kuko biba ku mugaragaro yego ariko na hano naho ntitwavuga ngo ntibihari kuko abera reka ntange urugero umupagani yagize irari ahita asambana akaruhuka umupagani iyo umuntu adakijijwe ntabwo yabura amafaranga aba afite ukuntu agabanyaho akagavura akagerageza ariko umukristo arihangana apfira muri nyagasani agasenga akihangana yewe n'ibi ngibi turiho turigishije genza abantu babicuritse barakira hari abantu rwose hari abahungu twakuranye barabicurika bagura amamodoka meza bubaka amazu y'ibitangaza bakureba bakajya bibaza ibyo urimo rero icyo gihe bakubona nk'umuntu w'injiji cyangwa umuntu udasobanukiwe kuko none se
reka ntanga urugero rimwe nagiye muri Isirayeli yana n'umuntu umwe mu bantu bayobozi b'amadini bakomeye hanyuma tukura amavuta y'amadolari 20 araseka arambwira ati Desire nkubwire aya mavuta ubonye nguze nzayubakamo inzu nzayaguramo imodoka nzayakuramo tikingarura ndavuga nti ye tuyaguza amadolari 20 ndamaze ugiye kubigenza utaravuga ati reka ibintu by'ubutagatifu cyane giye kubabwira ko nzanye amavuta yirukana inyatsi na karande n'imikoshi n'imikasiro yishura amadeni hanyuma kubasiga birumvikana no gutanga agatubutse muziko yaje kunyereka imodoka yaguze yarabikoze n'inzu yarayiguze iyo urebye hari ukuntu babicurika bakabi undi munsi nagiye mu rusengero ahantu nsanga umuntu yazanye imyeyo idukubuza aravuga ati bakristo nazanye imyeyo ikubura amadeni ikubura inyatsi ikubura karande ikuraho imivumo hanyuma umweyo ni 50,000 ko bayiguze bakajya kuzana indi no nkari ukuntu babicurika bikaba byarira inyungu ariko mu by'ukuri atari byo byari umugambi w'Imana rero abisirayeli bava igitoro zaba rivuye mu isi azadutwara tumerewe nabi ibyo mvuze ni bireba uruhande rw'itorero ariko sisteme y'isi iriho irabyiga itorero kugeza ubw'itorero ryibura tekinoloji yose hari n'ibindi byose ntubwire ngo hari ikindi bigamije byose bihiga itorero biganisha ku kwiyerekana kwa Antikristo biganisha kwa Antikristo barimo kumutegurira mu buryo bw'idini rimwe isoko rimwe ibintu byose bikogwa mu buryo ku buryo nta uzabihunga nta uzabafite aho bihungira mbese ubu icyo Antikristo abantu badukurikiye banyumve neza ntabwo Antikristo arigaragaza ahubwo bariho baramutegurira ku kigero aza azidekarara nta uvuga ngo hoyo kuko baza baratumenyereje ibintu byose bimwe bikogwa muri sisteme ibintu byose biri ku murongo mbese ku buryo bw'ukitwa ryo risigaranya kajagari kuko ibindi byo birubatse biradoze mu buryo bwizewe ntanu biteguwe neza ntanu wabicikira ariko nagira mubwira abadukurikiye ngo bahumure uko Imana yumvishe gutaka kw'Abisirayeli ikumva umuntu wabo ikabatwara ni nako izadukura mu isi ntabwo umushinga we ntabwo uzapfa ubusa amaraso yamenye arashaka kurikirana hanyuma Mose Aburahamu atandukana na Loti yinjira mu gihugu nihuse kuri Aburahamu intego yari imwe kwari kumugira sekuruza w'amahanga nicyo yamuhamagariye ntabwo yamuhamagariye kubyara abantu badukurikiye banyumve neza kubyara byari inzira yo kugeza Aburahamu ku kuba sekuruza w'amahanga amafaranga Imana izaguha abana uzabyara inzu uzubaka business uzagira icubahiro uzagira intego ni imwe kugira ngo izina ry'Imana ryubahwe ni ukugira ngo ube sekuruza w'amahanga Imana ntireba umuntu ku giti cye irebera mu isura y'amahanga iyo rero Imana iguhaye imodoka ikuguha amafaranga mbese reka mbivuge mu ijambo rimwe ibintu byose uzabona bigaruka kuri wowe amafaranga yawe imyenda yawe icubahiro cyawe ibintu bitarimwo abandi bantu uzaba wishe itegeko rya kabiri gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunze uzaba utamenye icyo waremewe cyangwa icyo wabiherewe ni ukugira ngo izina ry'Imana rimenyekane mu batararimenye aha mbivuge no ku matorero barana amatorero twese tugerageza kubaka ubwami bwacu ibisengero by'ibitangaza ariko nya nibaza muri Iraq nta rusengero bafite kandi ni itorero rikura kuruta ahandi kubera iki nyine bari ahantu bitabashobokera ariko bazi icyo baremewe ntabwo bibabuza kubwiriza ubutumwa bwiza reka ngaruke gutya niba twubaka ubwami bwacu ntidutekereze ku bandi bantu batugose uhereye hafi yacu no kugera kure kuko yaravuze ngo mugende mugere ku mpera y'isi tuzaba turimo gutakaza intego y'icyo twaremewe umuhamagaro rero wa Aburahamu kwari kumubwira sekuruza w'amahanga yabyaye Isaka hanyuma Isaka abyara Yakobo nawe yarazengurutse ntabwo ndivuvuge inzira urugendo rw'imyaka 20 azenguruka kwa Labani bamuriganya ibintu bimeze nabi ariko umunsi yambuka icambu ca Yaboki
Imana ikamukora ku mutsi uwo munsi yavuze ngo ubaye Isirayeli akomokwaho n'imiryango 12. Iyo umuntu amaze gukizwa urugendo rwe rwo guhinduka rukwiye kumuganisha mu kuzana abandi kuri Kristo. Hari abantu badukurikiye bamaze imyaka myinshi mu rusengero ariko akamara nk'umwaka wose atazanye umuntu n'umwe kuri Yesu, atazanye umuntu n'umwe kuri Kristo, kandi ntacyo Imana yamwimye kugira ngo abe yazana abandi kuri kugakiza. Nyuma ya Yakobo nababwiye ko nawe yahindutse ukomokwaho n'imiryango 12. Abayuda barashaka hari ni igihamya cy'ibimvuze. Imana yahamagaye Yosefu. Yosefu imujyana muri Egiputa, ngira ngo ubushize abadukurikiye twavuze ko hari igihe umuntu atera intambwe akumva amanuka ariko ku Mana ariho arazamuka. Byaje kurangira Yosefu Imana imukoresheje mu buryo bw'amahanga. Yamugize mukuru muri Egiputa. Ni ibintu mu mahame y'isi bitashobokaga. Yari umwene gihugu, ntiyari yarize, yagiye afite imyaka 16, afungwa hafi imyaka 12, yabayeho nabi. Ariko mu muhamagaro w'Imana yamurebamwe amahanga. Kuko mu nzozi yarose yavuze ngo yabonye ukwezi n'izuba n'inyenyeri bimwunamira. Ubwo turiho turavuga uko Abisirayeli bamanutse muri Egiputa. Babanjirijwe imbere na Yosefu. Yosefu yaje kuyobora ibihugu 120. Kuko icyo gihe yari yampire. Ntabwo bari igihugu kimwe Egiputa. Yari Leta Zunze Ubumwe. Hanyuma abantu bose bamenya Imana. Metode yo kwa Yosefu n'umunsi yacakoreshwa muri kontabilite, yacakoreshwa mu buyobozi n'ibindi bintu byinshi. Byaje kugera igihe umuryango w'abantu 70 bamanuka bamusanga muri Egiputa. Harakanuka nakunze itorero rikwiye kumenya ko turi abantu badasanzwe. Uziko ngo yabafashe ngo batware ahantu witwa Igosheni. Ngo kuko umuntu wese uragira yari umunenwa cyangwa yari umuntu utishimiye muri Egiputa, kandi bo bari bafite imikumbi. Ariko gutura ukwabonye byari bifite igisobanuro. Itorero turi ishanga ryera, turi abantu Imana yaronse, turi abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana. Ntabwo dukwiye kwivanga. Ntiturabega, ntiturabanyiginya, ntiturabahutu, ntiturabatutsi, ntituri, ntiturabazungu, ntiturabirabura, turi ishanga ryera. Iyo ubona umukristo rero yivanga n'abandi bantu, ngo tante yavuze, ngo anko yavuze, kandi ibyo yavuze wenda ni ukujya kuraguza, cyangwa se yakubwiye ngo runaka simushaka kubera izi mpamvu, bikabona ntibihuye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, ntabwo dukwiye kubakira kuri ibyo. Ntabwo tukire abamasekuruza, turi abana b'Imana. Turi ubwoko Imana yashyize ku ruhande. Mu isi hari abantu babiri, hari abapagani, hari n'abana b'Imana. Hanyuma abana b'Imana babyawe n'umusaraba bakundana nyine nk'abavukana. Hanyuma bisi nabo nyine n'abisi. Baba muri Egiputa. Nihuse Imana yaje gukora igitangaza, havuka umucunguzi ari witwa Mose. Avuka mu gihe kibi, abana b'abahungu bariho barapfa. Tubihuze n'igihe cya Yesu. Yesu nawe yavutse, abana b'imfura bose barapfa. Abana bose bakwije imyaka 2. Kubera iki hapfuye abana mu gihe cyo kwa Mose bagapfa no mu gihe cya Yesu? Navuze ko icyo bari bahuriyeho bose barabacunguza. Reka ngaruke hano mu Rwanda turi. Abantu benshi barebera Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 mu isura y'Abahutu n'Abatutsi. Nge narenze aho, birenze ko Abahutu bisha Abatutsi. Ahubwo Satani yafuhiye ikintu kiri muri aka karere. Ahateza ibyago. Kuko muri Egiputa bagira ngo Mose apfemo, kandi ari umucunguzi. Mu gihe cya Yesu naho bagira ngo Yesu apfiremo, kandi Imana ntipfa. Umugambi w'Imana ntupfa. Ngo agendere muri abo bana b'abahungu bari kwicwa. Yego. Hanyuma mu masezerano u Rwanda rufite ni uko ububyutse buzakomoka hano bugakwira isi yose. Satani yabibonye kera, hanyuma ahita aharunda ibyago, haba akaga nka Jenoside yakorewe 1994 kugira ngo n'umugambi w'Imana nawupfiremo.
ariko umugambi w'Imana urashakomeje ntushobora kupfa kuko habaye ibyago kuko nya nibaza aka karere k'ibiyaga bigari niho hantu hari abakristo benshi ku isi ariko niho hari ibyago byinshi niho hari intambara zitahava niho hari ubukene butahava niho hari ibibazo birenze uko wabitekereza ibyo bintu byose byirunda hejuru y'umugambi w'Imana kugira ngo uburizwemo ariko itorero rizacungukwa kandi icyo Imana yagambiriye hano kizaba nubwo haba ibirenze ibyo twahuye nabyo umugambi w'Imana ntupfa Yesu byarangiye acunguye itorero Mose Imana imuhisha mu butayu arangije kurabisere muri Egiputa n'umugambi wayo urakomeje ku buzima bwacu ibyo mvuze ni rusange wenda mvuze ibikomeye byabaye mu gihugu ariko n'umuntu ashobora kuba nyura mu bintu bitandukanye biremereye kibaza kubereka ingeragezwa kubereka inca mu bintu biteye gutya satana abagira ngo nyene n'iki Imana yagambiriye kuri wowe gipfiremo ariko umugambi w'Imana ntupfa yaduciye mu biganza nk'imanzi ahora ibyacu bikurikiranira hafi niyo mpamvu umurokore n'usanga nubona umuntu asenga ukabona yageragejwe ntuzabyivangemo kuko birashoboka ko mu gitondo Imana yamwibuka umuntu w'Imana aratungurana umuntu yasanze Yosefu muri gereza abona birangiye apfuye ntiyarazi ko azaba ministre w'intebe igitondo kimwe na muka Potifari yabigizemo uruhare wabonye nibaza ko umunsi Yosefu arahira muka Potifari yari ahari uriya bahuzaga amaso byari bimeze bite yihagararagaho nk'umuyobozi mukuru cyangwa nk'umuntu ukomeye aho ngaho ubanza bitari bimwe wabigizemo uruhare kugira ngo nawe azamuke ya gusa kubera umutima wa Yosefu yaje kuvuga ikintu gikomeye yaravuze ngo kubwanye mwashatse kungirira nabi ariko Imana yarabihinduye kugira ngo ikize abantu benshi be gupfa uyu munsi ndashaka gusoriza he ndashaka kuvuga kuri Mose Mose iyo tuvuze Mose ntabwo abantu ijambere y'Egiputa nitwumva icyo bivuze ntabwo twumva Mose icyo bivuze nta nubwo twumva ubutayu yabayemo nta nubwo twumva gutumwa nibyo bine nshaka gusoriza ijambere y'Egiputa y'icyo gihe yari nka Amerika y'ubu bari empire bwari ubwami buhuriyo muri bihugu byinshi hanyuma icya kabiri Mose yari umuyobozi mukuru mu ngabo reka ntanga isura abantu bakumva ni nk'umuntu utegurwa gutwara Amerika y'ubu hanyuma yari mukuru mu ngabo icya kabiri yize amashuri meza yose yo muri Egiputa icyo gihe nk'uwo bategura kuzaba umwami ikindi yari farao w'ubutaha cyakane yari umukire nabwo yari umukene yari umukire cyane tekereza ngo umunsi yamenye ko ari umwisirayeli ngo yabirutishije ubutunzi bwose bw'abanyegiputa n'ubundi bwahishwe nahoze mbona report ya Banki Mondiale bavuga ngo abaperezida ngo benshi bo muri Afrika ngo babatera inkunga ngo bagahita bafata amafaranga bakajya kuyahisha iwabo bakavuga ati ayo ibyo mubona 60% ntibiba bigaragara neza ibyo byari bishatse kuvuga ko umutungo uwo twebwe tureba hari undi mwinshi kuruta kandi hari n'ibiri munsi y'ubutaka birumvikana hano rero icyo bishatse kuvuga ni iki umunsi Mose yamenye ko ari umwisirayeli yabirutishije ibyo byose bijya bimbabaza iyo umukristo yatakaje ubukristo nta n'ikintu yabonye Yesu yaravuze ngo byakumarira iki kunguka iby'isi byose ukazabura ubugingo buhoraho bivuze ko agaciro k'ubugingo karuta iby'isi byose kuko abantu batasobanukiwe agaciro k'ubugingo ntabwo bumva ubutunzi bwose bw'Egiputa ico bivuze ariko ubugingo burabiruta byose arabisiga ngo ajye gusuzuguranwa n'ingabo z'Imana abantu b'Imana igihe bamuhiga ngo apfe ahungira mu butayu arangije amara y'imyaka 40 nagira ngo mumpurize Mose w'inyuma y'intama uragiye intama zitarize imyaka 40 mumumpurize n'uza abafarao mumumpurize n'uwabaye umuyobozi w'ingabo kuko farao cyangwa se Mose w'ico gihe mutekereze ko yigeze gutsinda Ethiopia ayoboye ingabo biremera yari umuntu uteye ubwoba
mu mumpuriza n'umuntu ari nyuma y'intama mu butayu zitarize imyaka 40 igifaransa cyarashize n'icongereza ahinduka undi n'abantu babiri badahuye iyo umuntu ageze muri Kristo Yesu ibi hari ibintu bihinduka hari ibintu bihinduka ntibazatubeshe iyo umuntu ahuye na Yesu neza Yesu aragukuba imyumvire yo muri Egiputa ni nuko abantu bafata ibintu byose bigashira ukaba umwana w'Imana ukabona umuntu yari umugwaneza ni umugwaneza kandi kera yari umunyamahane akavuga ati uko mu ndebuku nagiragira ryana ni Yesu yarampaye kuri tsinda nari mfite abantu nanga nashoboye kubababarira ukabona yarahindutse totani wari Sauli agahinduka Paul Paulo hanyuma nyuma y'imyaka 40 rero arakana nkunda ngo yagiye kuragira intama ngo abone igihuru kirimo kwaka nkunda uhantu bibiri ivuga ngo igihuru cyaka kidakongoka ngo atambikishwa no kureba cyo gitangaza ngo akihagera Imana yamubwira ati kuremwe inkweto kuko uhagaze arahera abantu ndahakunda iyo uhuye n'Imana bwa mbere no mu buzima bukurikiyeho icambere ikwerekana intege nke zawe ntabwo ihita guha umugisha ako kanya ibanza kukwereka inkweto wambaye wowe udukurikiye uhura na Yesu byagenze bite Bibiliya iravuga ngo iramubwira ngo nagutoranyije kujya kuzana Abisirayeli bakura muri Egiputa byumvikane ko kugeragezwa kwe mu butayu yari mfitanye isano n'umuhamagaro uri ku buzima bwe hagiye umuntu atamenye icaziro Bibiliya iravuga ngo reka nihute aho ngaho mwibuke ko Imana yamubwiye kurambika inkoni hasi inkoni yarayeragije imyaka 40 ihinduka inzoka abantu badukurikiye batwumve neza ntabwo ari inkoni nshasha Imana yamuhaye ni inkoni ya Mose Imana yongereye imbaraga ijya kuzana Abisirayeli muri Egiputa nta wundi Desire Imana izarimo izafata Desire imwuzuza umwuka wera asobanukirwa icyo yaremewe hanyuma akora icyo yaremewe ikiganza cye mwibuke ko cisha umunyegiputa kikamuhisha mu mucanga yaramubwiye ngo nashire ikiganza mu gituza kizana ibibembe agisubijeho kiba kizima Bibiliya ivuga ngo muzarambika ibiganza ku bagwayi bakire muzirukana abadayimoni muzafata inzoka nitusenga tujye turambura ibiganza byera ari ibiganza byinshi bitera bitera bifite umuziro bifite imiziro ariko ibiganza by'abantu b'Imana iba ari farumasi biba byuzuye imiti biba byuzuye umugisha hanyuma iramubwira ngo nange kuzana Abisirayeli muri Egiputa avuga ati ndadedemanga ntabwo mvuga neza mfite ikibazo Imana avuga ati ntugire ikibazo nzaguha umuntu kuvugira uzaba nk'Imana kuri we hanyuma avuga ibyo umubwiye yaramubwiye ati Farawo banza utamuzi neza ngewe navuyeho ndamuzi Mose abwira Imana Mose abwira Imana ati Farawo ntabwo umuzi neza ngewe ndamuzi amubwiye ati wewe uyu munsi nkugize nk'Imana kuri Farawo Haleluya uri impamvu bitwigirizaho nkano nuko tutaraba nk'Imana kuri byo hari Imana itorero yahawe ubutware itorero ngewe nakijwe muri 87 87 nkizwa nabonye ha abantu baza mu kibanza c'urusengero bafite abadayimoni bakabakubita hasi ntawo basengeye nabonye aho abantu baza mu rusengero korali yaririmba abantu bose ari umudayimoni agataka itorero ifite ubutware umunsi Petero bamufashe bamutwaye kumwica yafashwe na Herode yamurindishije abajepe Bibiliya iravuga ngo abitorero barasenga aho basengeye haranyeganyega baravuga ngo turabyanze ntabwo ari bupfe kandi niko byagenze nese ubu nta bintu dukuye kwanga twemere ko ubutinga yenshaje butwaye twemere ko urubyiruko rwacu rwishwa n'ibyo byabwenge twemere ko duhorana intambara zidafite ibisobanuro twemere ko ibintu ari bisanzwe abantu banywizo guko babibonye tubyemere gutyo wapi ha ibintu byinshi dukuye kwanga itorero ryahawe ubutware iyo abera bapfukamye bashobora guhindura ibyemezo bikomeye isi yafashe
dukwiye kumenya ko itorero rikwiye guhagarara mu mwanya wayo rigakoresha ubutware rihabwa. Pastor Nyemera, tutararengaho hari umuntu ushobora kwibaza ubu butware itorero rifite. Itorero tuvuga ni njyewe, ni wowe, ni wowe, ni uwo ari wese wemeye kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza. Ubu butware itorero rifite kutabusobanukirwa biterwa n'iki? Biterwa n'ubusabane buke tugirana n'Imana. Urabona ko mu Rwanda twagize ikibazo twakiriye idini, twabaye abayoboke b'amatorero n'amadini, ariko ntitwahinduka neza kuba abana b'Imana. Ibyo rero bigenda bibyara ibibazo byo kutisobanukirwa. Ndi nde? Naremewe iki? Impano yanjye ni iyihe? Umuhamagaro wanjye ni uwuhe? Niyo nkwiye kubikorera. Ibyo bituma kuba umuntu abaho muri confusion, adakora icyo yakagombye kuba akora. Ariko umuntu yizera aho ari, mu kazi akora, muri business akora, ahatuye, ashobora kubera umugisha abandi bantu bose. Kandi ashobora kugira influence ishobora gutuma, mbese ashobora guhindura abatarizera bari muri ako gace. Iyo wahindutse neza, ubuze aho wavuye, ubuze n'ahuye. Kandi ubabazwa n'abasigaye aho wasigaye. Abasomye agatabo k'umugenzi bazi umukristo mubabaro yahorana kubera arimbukiro. Abantu basigayeyo bakavuga ati mbabajwe nuko n'umuryango wanjye nawe ushobora kuzahirayo. Akavuga ati ngiye mu ijuru byari byiza, ariko umugore wanjye n'abana. Abakristo ubu ntibakibabazwa n'abarimbuka. Bagenda batakaza ubutware kubera batakaje ubusabane bwabona Imana. Hanyuma Mose aramanuka, ibindi tuzabikomerezaho ubutaha. Mbere yuko dusoza, Pastor, twibutse abantu yari intangiriro, icyo twakwita nka introduction. Mama Janvier ni mutamwumva yafashijwe, mbese ameze neza cyane. Niyo mpamvu muri kumva hari indirimbo watubwiye tuzaririmba y'umwana w'intama. Itandukaniye n'indirimbo ya Mose? Zifite aho zihurira. Aho zitandukanye nuko zarimbwe mu bihe bibiri bidasa. Ubwo ni nko kuvuga, mbese indirimbo y'umwana w'intama yo imeze ite, indirimbo ya Mose imeze ite? None kuko iyo twasanze turi kurepeta twebwe ni imibabaro. Mu mibabaro nibwo turimo kurepeta, turimo kwitoza. Afite isi igenda itwereka ko tutarabayo. Muri Egiputa nubwo umva ahantu amategeko mpuzamahanga, ahantu umuntu amaze imyaka 400 ntabwo aba akiri umushyitsi aho hantu. Ariko buri gihe bafatwa nk'abashyitsi, bakabakoresha uburetwa, bakica abana babo kugira ngo batororoke bakaza bafatana igihugu. Isi buri gihe nubwo tuyikunda itwereka ko tutarabayo. Nuja kubyara utera imbere ubumukire. Nankunda kuvuga ngo n'imyaka iradutenguha igahita ikwiye ugahita usaza, ariko wari utangiye kujya. Isige nitwereka ko tutarabayo. Hanyuma aho izi ndirimbo zitandukanira ni uko nyine bari bavuye, bari bacunguwe bavuye muri Egiputa, ariko bagiye muri Kanani yo mu isi. Twebwe tuzaba tugiye muri Kanani y'ubwami bw'Imana, tuzaba tuvuye mu isi burundu. Ngira abantu badukurikiye ko hariho Kanani ebyiri. Hariho Kanani yo mu isi, hakabaho na Kanani y'ubwami bw'Imana, aho umuntu azaruhuka ibibazo byose. Izo ndirimbo niho zitandukanira, ariko aho zihuriye zose ni indirimbo zo gucunguka. Turagenda tugana ku musozi. Iyi ndirimbo ya Mose rero ni bande bari kwirepeta? Ko niba tuzaririmba ngo nayo igomba kuba yarakorewe imyimenyerezo mugana w'Abarundi. Ngira ngo niyo yindi barepese banaririmbye rimwe gusa. Iyo ndirimbo nababwiye ngo Imana yahise yitwara uwo munsi. Yaririmbwa icyo gihe ntiyongeye kuririmbwa, gusa ibyo ko badukopeje amagambo make yanditsemo, ariko mu by'ukuri bahise bayibika mu ijuru kuko umva byari bidasanzwe. Hanyuma nituva mu isi tuzana imidirimbo yacu nk'abacunguwe, hanyuma tuzagerekaho iy'umwana w'intama. Harakantu abadukurikiye bakwiye kumenya. Mose ntabwo ari mu bacunguwe n'amaraso, ahubwo azaba ari umukwe mukuru. Aba ari umuntu azaba yicaye mu ntebe y'icubahiro kimwe na Aburahamu n'abandi. Ariko nituva inaha hazarimba indirimbo y'abacunguwe n'amaraso ya Kristo Yesu. Umva, umukwe mukuru ntabwo areka kuririmba.
arabasaza bazaba bicaye mu ntebe z'icubahiro uhereye kuri Mose oya guhera kuri Abeli kuri Abeli na Nowa zaba ari hafi aho hanyuma hazakurikiraho Mose na Aburahamu mu ndebe iri shusho ariko aba basaza mu ntebe y'imbere bicaye Mose niba azarimba muri base niba ntabwo tubizi ariko bizaba biryoshe iki kiganiro kigukumbuze ko mwisisi wacu Bibiliya ivuga ngo iwacu ni mu ijuru niho dutegereza umukiza wacu ko azava hanyuma mbere yuko mama Janvier dusoreza ikiganiro pasteur muri ibi byose twavuze nagira ngo mbanze nibutse abantu cyangwa se ngusigire isomo cyangwa se ikibazo nakubaza ngo twasanze iyi ndirimbo y'umwana w'intama uburyo turi kwirepeta ni imibabaro turi guhura nayo ni ingorane turi guhura nazo nagira ngo soze mvuga ngo uri kurepeta gute wowe ukurikiye ikiganiro uri kurepeta repetition uri kwimenyereza gute kugira ngo tuzaririmbane indirimbo y'umwana w'intama mama Janvier akenshi imibabaro turayinuba udutera intimba idutera agahinda rimwe na rimwe tukabona ko Imana yaturetse rimwe na rimwe tukumva yuko itatwitayeho itakidukunze ariko pasteur avuze ikintu gikomeye yavuze ko ariho turi kurepetera Dominika soja avuga ngo ese uri kurepeta gute imibabaro uri gucamo uri kwicamo umerewe ute uri hanganye uri gukirizwamo uri gukiranukiramo ni gute uri kurepeta Imana igumugisha pasteri mwinshi cyane kandi na Dominique Imana imuha umugisha nanjye Imana impa umugisha